a número de individuos más grandes carajillos, ¿no? Pero yo no me estoy usando carajillos. Y no vi pensando en el mundo, no era mayor, pero... Ahora, y busca yo, si me busca, me batí mayor, si yo, si yo, si respondo, si no es de nada, no. Respondo, tal y que te vi para respondo. Yo la comí, no me estoy viendo. Y lo vas a ver, llevará a gente a ver, si no, si está en mirar, si no, si tiene, no lo vas a ver, llevará. Y no lo que estoy, para más, no, no lo que quiero, yo ya no me lo voy a ver, no lo voy a ver, no te digo, si no, yo estoy buscando una sala pura, yo, y lo vas a ver, no me lo voy a ver. Bakunzi bacu bakunzi burwa bacu kuri ganza ndetse kuri tsinda twongiye kubasuhuza muri hose bari mu Rwanda twongiye tubasuhuze ndetse n'abari hirya no hino ku isi tubabwira tuti mukomere cyane turi kumwe kandi twizera ko mudukurikira mukomeze mukore subscribe like ndetse na share ku biganiro byacu turigarukira hirya no hino mu Rwanda nkongi hano ndabona mu Ruhengeri hahiye ariko nti mu byumvibone ya terime y'ubu ngubu ngo hahiye abantu bakunda kwibaza ibyizi inkongi z'umuriro zikunze kwibasira kuza no mu Rwanda mwarabyumvise mu gakinjiro ka Gisozi barako harahiye mwarabyumvise mu mujyi wa Kigali faza fantastique ngo zahiye ibi bintu byo gushya ntago byakundaga kubaho buri ya kera n'ubwambiro wakumva ngo hano haba ngo hahiye ngo hahititswe n'insinga z'amashanyarazi ngo hatwitswe na gaz ariko umumbwire abantu bari burayi na za Amerika na za yako ari mwebwe mwazanye za gaz bwa mbere gazi zanyu zubatse mu buhe buryo ndega namwe habize inkongi ese ko hari amashanyarazi ntekereza ko yanahageze bwa mbere kwisi amashanyarazi ngo zanyu zikunda kwibasirwa n'imiriro nk'ano mu Rwanda cyane cyane amasoko umva ko abaturage bagahomba mwarabyumvise mu gakinjiro ka Gisozi hakunze gushya cyane imashini zigashya abafite imbaho zigashya abacuruza imbaho abacuruza imye bega abaturage barahombye bari baragize harimo nabavuga bati hashore kuba ari umuntu uteze impanuka cyangwa se ari abantu babikora nkana kugira ngo bahombye abantu nkana nyine nkuko bijya biba ndaba nkuko abantu umuntu nyine ashora kwanga abantu atirika batwikire nubundi ntakundi ariko ibyo ngibyo namakuru agenda basirikire hano uko hana kenshi bakunda kuvuga mu ma media yaho nibiki ntawe barafata ariko ibyo nibiba bivugwa ni radio runwa wenda ariko ntawamenya niba ari abasazi musazi ntiwamenya niba sarakagira ariko kigaragara cyangwa se kivugwa cyane hano mu Rwanda n'izi inkongi z'umuriro za hato na hato mwumvise hari gihe kera mwigeze kumva muri iri ya fantastique n'ihondo yari ntoza karakabyiniro ka kera gakomeye sinzi ukuntu gashya ubu ngubu cyangwa katarigeze gashya kuntu kahiye neza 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 nyirayo yihangane muri bya bihe byashize fantastique yari imenyerwe cyane n'ubu nibugikora si imbizi po humvaga kinjo ka Gisozi karahiye twumvaye ngo karahiye purururu none ubu bigeze aho bita mu ruhashi bakunda kwita mu ruhashi ni musanze ruhari mu ntara y'amajyaruguru y'u Rwanda ahoze ari Ruhengeri ya kera abantu barumva ngo harahiye rero bakagira ngo buri ngo hahiriyemo ibintu byinshi cyane bicuruzwa byinshi cyane byahiye byinshi cyane ariko mu buryo bugaragara urumva hano hahiriye mu isoko nta urabyumva isoko rihiye ese nta buryo bafite bwo kuzimya amasoko nta buryo bafite bwo kugira ese kuki nuzi itarashya kuki Mateusi biraziraza no kuvuga se ko arizo zigiza arizo amasinga yawe rimeze neza cyane kuki se kirakizo cyahoze mu mugi hariya muri gare mu mugi mu muri gare kitaye kugeza kwa makuza hatahiye kubera igize nuzo ariko mwarabyumvise ko no mu minsi yashize nanone mwigeze kumva ko hani BCD mu gice cyo hejuru naho mu minsi ishize yarahiye harahiye ukibaza impamvu wibaza impamvu abantu bagenda ajya ayo masinga uko ameze gute habamwe imbeba zo ziyarya zikayakomanyaho ku buryo wumva ngo hanaye basuye n'inkongi y'umuriro inkongi z'umuriro zo zisigaye zibasirwa mu Rwanda no njya nkunda kubwira abanyarwanda ngo nubwo ntari uwa kera ariko nibura hari utuntu twinshi ngihinzi ntage ibintu byigeze bivaho niba ari ikibazo cy'amasinga bahagomye kureba ayo masinga ya pirate acuruzwa muri Rwanda ku buryo agenda shya ahya umva ngo abantu bagahomba muri kare akagene ari ikiganiro ndivuze kubagezaho kiryoshye nimutanagikurikira none muzagikurikira ejo kiryoshye ariko iyo kubera iki bintu by'akarengane tubyita ngo biraryoshye kirabishye ni kibi ni ikiganiro cy'akarengane ariko nanone kucyumva ni ikiganiro giteye agahinda cyane kuba kuvuga ngo kiraryoshye
kiryoheye bande kiryoheye babandi biyemeje kurenganya bande kuri byo babyumvise ngiye ngite ko biryoshye nyiko ngiye kuri nge birarura impamvu ze ngo kiraryoshye nuko harabushyiraho ibintu nk'ibyo ngibyo bakishima cyane bagaseka ngo mwantera hamwe mwe ngo biki harimo nabambwira ngo nzaze mvugire mu Rwanda ngo ndebe ngo barebe ewe we ndahari we ntaho nagiye kandi turi kumwe nk'amatwi yanjye no kuvuga ngo rero ababyumva bo baba baryoheye icyo kiganiro kuri bo kiba kibaryoheye ariko kwe kuri twebwe ni kiganiro giteye agahinda kandi kibabaje cyane tuju hariya mu majyaruguru ntago kiri mu iki ngiki ndaza kukibategurira neza nuko rero hano baravuga ngo ni muri gare hariya Musanze rero Musanze ni mu majyaruguru inkongi yadutse rero yibasira isoko imwe rero mu nyubako mu nzu zikorerwamo ibikorwa by'ubucuruzi mu kigo gitegerwamo imodoka muri gare ya Musanze mu karere ka Musanze yafashwe n'inkongi y'umuriro hahiramo ibicuruzwa byinshi byari birimo iyi nkongi y'umuriro yadutse mu gitondo cyo kuri wa 20 gushyingo 2023 yafashe inyubako y'igorofa iherereye muri gare ya Musanze iyi nyubako rero yafashwe n'inkongi isanzwe ikorerwamo ubucuruzi bw'ibicuruzwa bitandukanye nk'ibiribwa imyambaro ndetse n'ibindi bicuruzwa ndetse ikaba yagize gute yakoreragamo ibiro by'ibigo by'ubucuruzi birimo RF West Sibiri Prime Insurance urumva yakubise inyubako kandi isanzwe ikorerwamo ibikorwa byo gukwirakwiza amashanyarazi akomoka ku mirasire y'izuba yanakoreragamo inzu zicuruza amafunguro zizwi nka restora zinatekerwamo ayo mafunguro mva rero ko bahombye barimo bamwe bo bakorera muri ibi bice byo muri gare ya Musanze bavuga ko bakeka ko inkongi yaba yatewe n'iturika rya gaze yimwe muri restora zikorera muri iyi nzu ryahise rikongeza ibindi bice ubwo rero inkongi y'umuriro yadukaga ishami rya polisi y'u Rwanda rishinzwe kuzimya inkongi y'umuriro ryihutiye kuhagera gitangira ibikorwa byo gutiye byo kuzimya umuriro nibyo rero biri kugaragara bazimya bagira gute baturage bona bumiwe mugani hano rero ikintu kibazo hangaha ntago ari kuvuga ngo hano waheye kuko wahora hashya abadafite insurance nyine barahahiriye nyine ubwo ngubwo baragowe Murenge wa Gikundura itangazo ryo gupiganirwa amasoko. Hano rero nagira ngo icyo nibaza hangaha kandi ngakunda kugarukaho cyane. Twibaze kuri gaze. Ko habaye iturika rya gaze. Nibyo nashaka kubaza abantu badukurikira nge nkurikirwa n'abantu benshi ugiye kureba ku isi ushobora gusanga nta gihugu kitarimo ukuriganza kuri tsinda. Abankurikira ni benshi utankurikira kuri Facebook ankurikira kuri YouTube. Tankurikira kuri YouTube ankurikira kuri kuzindi cyangwa za Twitter n'ahandi n'ahandi ubwo rero turatwungurana ibitekerezo ngenda gira ngo mumbwire gaze nawo ziraturika gutyo nkuko insinga z'amashanyarazi adaturikijwe n'insinga z'amashanyarazi etse ku ngubu nuko bavuga ngo biracyekwa nano niko bari kuvugana n'imfashe n'igitangaza makuru cyano nkumva ari ku yindi nkuru ya bimaze umwanya munini yahise iki kintu ndi kwibaza namwe aho hantu muri biba biri gushya gutya ese nta kuntu gaze ishobora ni gute nuza ni gute inzu ikorerwamo ibyo bikorwa byose buri kintu kibabaje no kuzasanga benshi badafite insurance mugani kugira ngo zibishyure kandi narabibonye na insurance kugira ngo izakwishyure nabyo nabonye hari abahinzi batatse ngo batanze insurance mu mirimo ntuza ku bihingwa byabo ariko banga kubishyu ariko nanone icyo tugaruka ahangaha ese izo gaze nta kuntu zishobora kubakirwa cyane cyane nk'izo gaze zigiye zihuriyeho abantu benshi niba umushinga nk'uriya waje mu Rwanda ntaga ikintu cyambere kugira ngo bacuruze ibyo bicupa byabo n'amagaze bacuruze batitaye ku buzima bw'ugize bitaraturikira kuri station umve ngo gaze yaturitse kubera iki bataba bateganyije uburyo bigi ntago ngiye ndumva ngo gaze yaturikanye abantu heza burayi naye gutyo cyangwa amasinga ngo yabashyanye keretse wenda bibari ibintu byashajeho ko bigaragara ariko barabikontrola cyane nivyo rero bahagombye kwigisha abaturage kugira ngo abaturage bo kugwa mu gihombo cy'umunsi ku munsi cyangwa se igihe cyose aho bakamenya uburyo bakomba kwikamufura mu ibyo bibazo byabo ku buryo ibibazo bitaba ibibazo abanyarwanda kazi rero abahombo ubu ngubu barahombye ababara barababaye abafite ibibazo barakomeza bahure nabyo byanze bikunze
iri twika rero cyangwa se ibi bigahunda ziba zitateganyijwe nge njya nkunda kwibaza cyane ngiye hari ibintu byinshi nibaza no mu Rwanda kubera cyane ni ikintu kinshi gikozwe mu Rwanda gihita kibigiho akenshi gikunda guhombya abantu reba nkabo bagisoza eventi bararize bararize bararida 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 neza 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 ayo kwarika bati ubu ngubu turahombye miliyoni 20 na kangahe ibiki n'igiki ugasanga amarira ni menshi ariko se mu bahinzi bararira mu bacuruzi bararira hehe bararira mbega ikintu kibe cyerekana ngo no gushaka uburyo bateza imbere abantu usanga byanze bikunze bibaye bisuzano no mu gitondo cyo kuwa kabiri inkongi yibasiye agakinjiro ka Gisozi hari ku itariki 17 mu mwaka wa 2021 murabyibuka muri 2021 agakinjiro ka Gisozi kari kibasiye nabwo n'inkongi y'umuriro kari gahungira bizu cyo zihari rero mu karere ka Gasabo rero inkongi y'umuriro ngo yatewe ngo nabantu basudira ngo dushashe ngo dushashe tw'umuriro ngo dutarukira ngo habitse amatora maze rero ngo hagahita hafatwa kugeza ubu hahiye igice bitandukanye hano rero urumva ari kuri ni mu Gisozi isoko rya Gakiriro ka Gisozi ryafashwe n'inkongi y'umuriro nabwo anga hari mu 2020 cyari byafashwe n'inkongi yari muri November 13/2020 ntabwo ryo byafashwe na gake buri gihe kubera iki batabareba izo bustakere zose zihombye abaturage ngo barebe uburyo bahangana nazo ubu rero naho ngo mu majyaruguru nabo naho abantu bagishidikanya bakivuga bati bishoboke iyo bavuga ngo bishoboke nyine ubwo biri bishoboke nta wamenya ese iyo gaze yaje ite yagize gute ese nta kuntu gaze yashobora kuba protected nk'uko handi ku isi bigenda kugira ngo ibintu bigende neza ese niba hari imwe amarestora hano mu mujyi hari amarestora menshi n'icyo ariko hari igihe umva ngo byaye ariko icyo bintu bikunda kwibasira amazu nibiki nabyo byagombye kumenywa kuko buriya ntaho badateka buse nabonye no muri primatire hari restora sinyibo nayo njya mbona nigeze kujyamo rimwe mbona bari kurya ibyo byose sahandi bari babikuye ni umenye naho ishobora kuba aya mahoteli akomeye cyane za convention center nikaba muse buriya mari kugize utarumva byaturitse ariko bafite uburyo ibyo bintu byabo babipanze neza babiprogramye ku buryo bitajya kwangiriza abaturage Musanze rero nano ari kuvuga ibibazo byinshi cyane. Buriya nk'umuntu wari wifitiye amagakoro akaba gahiye biyongera kunzara arafite. Musanze bafite ibibazo bitagombye kuhaba by'inzara n'ubukene cyane cyane ya prefecture Ruhengeri. Yivuze prefecture Ruhengeri ya wumva ko rero buka Musanze ukumva karere ka Gakenke na karere ka Burera. Ubu nibyo biri muri prefecture Ruhengeri. Buriya intara y'amajyaruguru hazamo na Byumba. Ariko Ruhengeri niba byumba niba riri muri Ruhengeri sinibuka ariko menya Byumba itarabaga muri Ruhengeri kera niba munyibutse muri commentaire ntago nibuka Ruhengeri Byumba aho yari herereye kera mbere yakiriho ama prefecture ariko nziko ntago navuga ya Byumba ntago yari herereye Ruhengeri sorry Byumba ari prefecture ubwayo ahubwo Byumba ari prefecture ubwayo no kuvuga ngo kiriya gice cya Byumba nacyo ubwacyo nakandi karere harimo kandi karere ko bacyometse nacyo ku majyaruguru wi nabyo nabyibutse nari nibeshyeho gatoya ntago Byumba yari kuba Ruhengeri kandi nari yari prefecture nuko uvuga ngo urebye ikitwa Ruhengeri cyose ahanini usanga abaturage baho bari kurira niho uzumva ngo ya mitwe yirirwa yica abaturage aho bibonesheriza abaturage bati niyo abashumba barekuye baragira niho wumvise ngo hari umunyegare ngo umva abantu baricana ngo yari nko kwigare bakaritwara ntumva ari insoresore zizisa abaci hose iyo Gisenyi na Ruhengeri ni ibibazo bigiye bihari bigakubitira rero inzara abantu bafite ariho bikubita bikazagera kiriya gice gituranye na Uganda cya Burera Burera abaturage bavura amazi bakajya kuyavoma muri Uganda Burera yari ituranye na Uganda nta kibazo ifite ariko ku baturage baho bararira barataka inzara barakenye ariko abantu b'isoro volcanique bataka inzara gute
nawe murumva ibyo bibazo ukuntu ibintu bimeze turaza kutuzahagarukaho niba twongeye tugasesengura tujya dukunda tukuvuga tuti rero aho umuntu yakagombye gushakira mu iminsi niho agenda agakubitirwa ibazo bigenda bibi bindi aho kugira ngo habe ibisubizo nyabisubizo bihamye ariko ibisubizo ntago bijya bibonekera mu bibazo ahubwo habanza kuvanwa igitera ibibazo icyo batera ibibazo ibisubizo bikaza ari monange nuko rero ndumva twari twebereye aho mu majyaruguru abahishijwe n'ibyabo byabo byahiye bihangane kandi mukomere mukomere nimucike intege yo gukora ariko mujye munakora mumenyaho mukorera imana ibarindire n'umwizerwa Silva Perez Peace imbere kuri Kigali mu Rwanda kiganiro nahagaruka ciao.